Fata bitabu zacu. Kansa pasta fashe gusomera mu Bagaratiya bice bine umurongo wa mbere bandi ku parenti ke Bagaratiya bice bine umurongo wa mbere usome mu izina rya Yesu hanyuma yawe ko turaje gusoma turaje gusoma no mu bami ba mbere 21 turaduhagaze aho ngaho niba ngombwa tukabona umwanya turasoma n'ahandi amara cyangwa dukoreshe izi tekisi zombi zawusomere Abagaratiya ibice bine umurongo wa mbere aravuga ngo ariko ndavuga yuko umuragwa iyo akiri umwana atagira icyo atandukaniraho n'imbata nubwo yaba ari nyiri ibintu byose ahubwo ategekwa n'abamurera nibisonga kugeza igihe cyategetswe na se natwe nuko turi tukiri bato twarimbata dutegekwa n'amategeko ya mbere yahozeho mu isi maze igihe gikwiriye gisohoye Imana yohereza umwana wayo wabyawe n'umugore kandi wavutse atwarwa n'amategeko ngo acungure abatwarwa nayo biduheshe guhinduka abana b'Imana amen cyangwa dukomeze abami ba mbere 21 kandi hariho umugabo witwaga Naboti w'Iyezereri yari afite uruzabibu Iyezereri hafi y'ubwami kwa Ahabu umwami w'i Samariya Ahabu abwira Naboti ati mpa uruzabibu rwawe kugira ngo ndugire igihambo cy'imboga kuko ari hafi y'urugo rwanje nzaguha urundi ruzabibu rururuta ubwiza cyangwa washaka naguha ibiguzi byarwo ku ifeza Naboti abwira Ahabu ati biragatsindwa n'Uwiteka kuguha gakondo y'abasogokuruza banje amen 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 soma n'ubundi mu Efeso bice bibiri ba Efeso kuko mukurikire cyane nshobora kutabisubiramo byose ariko buri ya referensi cyiza cyazo nuko mwakomeza mu rugo mugasoma Abefeso ibice bibiri murongo wa mbere kugeza ku murongo wa cyenda namwe yarabazuye mwebwe abari bapfuye muzizi ibicumuro n'ibyaha byanyu ibyo mwagenderagamo kera mukurikiza ingeso z'isi mukakurikiza umwami utegeka ikirere ari we myuka ikorera mu batumvira kandi natwe twese twahoze muri bo dukurikiza ibyo kamere yacu yifuza tugakora ibyo kamere y'imitima yacu byishakiye kandi kubwa kavukire yacu twarabo kugirirwa umujinya nk'abandi bose ariko Imana nk'uko ari umutunzi w'imbabazi yaduhanduranye bazima na Kristo kubwo urukundo rwinshi yadukunze ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu abantu ni ubuntu nibwo bwadukijije nuko ituzurana nawe itwicazanya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka turi muri Kristo kugira ngo mu bihe bizaza izerekane ubutunzi bw'ubuntu bwayo buhebuje rwose itugirire neza muri Kristo Yesu mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo mugire umuntu wirarira
kuko turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu iyo Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo amen amen atusenge mwami Yesu Kristo turagushimiye cyane mana kuko watwemereye umunsi tukagera hano bene data bakatwakirana urugwiro n'urukundo rwinshi nyuma y'iminsi myinshi twari tumaze mana tubakumbuye waducirinzira mana turagushimiye ku ijambo ry'Imana tumaze kumva bisaba ko tugomba kwihindura kugira ngo duhindure abandi udufashe mana iryo jambo ryumvikane mu mitima yacu kandi kibe umukoro wa buri muntu wese mu buzima bwe komeze guhinduka kugira ngo tubabigishwa ba Yesu nyakuri hanyuma umwanya tugiye gufata natwe mana tugiye kuvuga ijambo ryawe riradusumba ijambo ryawe rikuru ijambo ryawe rirejejwe kandi ijambo ryawe ni wowe udufashe mana kugira ngo tubikoresho turarangurira ijwi ariko mana ari wowe uheza abantu kumva ijambo ryawe kugira ngo bahinduke urakota cyane mu izina rya Yesu Kristo amen ndashimye ariko abo bankabaririmba karimo gatoya mwatubwiye ko mufite umwanya ndashimye hari ukuntu twabasanze cyage twaje mwadukuruye tugeze hariya mube nk'abakubita mu gatoya sintinde ndavuga umwanya mutoya ndashimye ariko topic cyangwa ijambo numvise ibara ya nyongore numva ibintu byinshi igihe arimo abwiriza hari n'abantu namaze gushyira umurongo mvuga ko tuganira ariko uko yakomeje kuvuga numva hajemo ijambo rivuga ngo turinde umurage wacu turinde gakondo yacu yasashimwe kurinda gakondo yacu ni ikintu kitreze important agakiza twahawe tukarinde amen tukarinde ibyonnyi tukarinde ibishegeshi biri hano hanze tukarinde inyoni zitoragura yesu ashimwe kandi zirahari kandi zireza yesu ashimwe nimube nk'abahutumye gatube nk'abaririmba tutwumve mutwiyegereze turise ibirenge neza mutwitse twike hanyuma gatubone kuganira yesu ashimwe Yesa shimwe hari ibintu byururutse kabisa Yesa shimwe ariko Yesa shimwe ko numva Patrick uko tayari ndugira cyane ukuweye smart Yesa shimwe reka tuganire gatoya ariko ko nubona indirimbo zikirimo nyinshi yesu ashimwe reka tubandushe imana yuko yongeye kandi kutwemerera tukagera hano mu by'ukuri ni amahirwe akomeye cyane pasiteri revero wacu nzikunda kubivuga kandi narabyumvise ubushize cyane ndabihabwa buriya yesu ashimwe kugira amahirwe ukaza kuvugira Imana ku isi mu bantu benshi bihumbagiza ni miliyoni miliyari isi ituwe umuntu akagira umugisha
imana ikagutoranya ukaza kwivugira yesa ashimwe no mugisha uteye ubwoba yesa ashimwe yesa ashimwe hari bitarane byinshi abantu babamo bakora biganiro bitandukanye ariko nta bintu byiza bibaho ko nko kuza kuvuga butuma cyangwa kuza kumvisha muri imana nko kumwe abikoze yesa ashimwe so abantu bose bahise mu gukorera imana mwahise mu neza yesa ashimwe abitabiriye bose turabiyegereje kandi turavuze ngo murakaze imana ibaheze umugisha ikindi dushima imana cyane mwene data yabivuze wabanjije ikaze yanyu mwatweretse nubwo turatindana cyane namwe none ino turu niho tukihagera ariko aho twaciye hariya batwakiriye neza tugeze mu rusengero hano mwatse amashanyarazi yesa ashimwe twamye tunezerwe ngeze hariya namwe mvandanezerwe amen kandi ndabizi na bene data ko bizari bimeze imana ibaheze umugisha imana ibaheze umugisha tugereje ubuyobozi bw'itorero bose umushumba mukuru na staff n'abandi bose bakorana kuba mwaradutekereje mukongera kandi kudutumira ndi mwaduhararuka ni muri uno mwaka umwe tugarutse kabiri imana ibaheze umugisha amen we love you turabakunda cyane iyo mpamvu revera yasibiye yari kuba yararangije akagenda kimwe cy'umuri hariya twari turangije hariya kwandiza ijyayo ariko kubera urukundo tubagirira byaramugoye naturaye musaba ati waretse n'abandi babisabaga nyine twari turi kumwe twageze naha twese namwe twese turi kumwe twabasura imana ugeze umugisha revera kuba warabyemeye byari byoroshye n'inshingano zanyu ariko kuba yaje nuko hari ikintu mwatubivuzemo hari ikintu cyatumye tugaruka yesa ashimwe imana ibaheze umugisha amen turishimishije kubona bene data benshi batandukanye twari dukumbuye arashize iminsi turabona ababyeyi bacu hano abapasiteri bose hari n'abambyomba kandi n'abapasiteri hano abapasiteri bose nababonye imana ibaheze umugisha twishimiye bakuru bayumbe ba Moses ba pasta na uracyari perezida kandi n'ubungubu tiza rishiraga rira n'abandi bose twabonye hano twari duherukana kera pasta espoire ba grand frère hano n'abandi imana ibaheze umugisha twari tubakumbuye cyane reka kubara yuko ntekereza ko wenda nitukomeza kuryoherwa hari igihe wenda na mwene data nawe ya undi muri twe basigaye yavuga simbizi ntawamenya hari igihe byo kwitokeza sinshaka gutinda cyane ariko ndabihabwa n'ukumuka bimbeza niba ngombwa ndarondogora cyangwa mvuge make ndakora ibyo Imana yampaye yesa ashimwe amen ariko reka nshimire bene data twazanye ni umugisha cyane kumenyana namwe pasi turagukunda cyane pasiteri wacu murevera kandi atitorero rinini cyane kigali ariko azayicisha bugufi kandi akaduha agaciro turi abakirisitu biwe akatwerera imbuto kuba rero ukomeza kutubwira ubutumwa no mu nzira n'ahantu tuba twicaranye n'ukureba gusa konyine n'ukuntu imyitwarire yawe yonyine gusa barekiwe sana twagize umugisha kujyana na Christophe na Jonas n'abakozi b'Imana beza Imana iduhaye muri kino gihe gukorana nawe umurimo w'Imana twashimye cyane iyo choice y'Imana yesa ashimwe kubera duhuje ukuntu uno munsi twari tugendana mwatubere umugisha Imana ibaheze umugisha reka tuganire twihuta yesa ashimwe ijambo Imana yampaye kutuganira nihuta ni ijambo riri mu Bagalatiya n'ibice bine umurongo wa mbere no mu bami mirongo ine arimo guhera ku murongo wa mbere bami ba mbere ariko ijambo umwuka yanyongereye ngo tuganire ni ijambo rivuga ngo tugomba kurinda gakondo yacu cyangwa se kurinda agakiza kacu cyangwa se kurinda umurimo w'Imana yateretse muri twe yesa ashimwe yesa ashimwe ariko kugira ngo tuzumve neza ndababwira gato hejuru y'Abagalatiya Abagalatiya ni imwe mu itorero ryavutse nyuma ya Pentecoste be Yerusalemu murabizi ko nyuma yo gupfa kwa Yesu akazuka kagenda mu ijuru yasezeranije abigishwa kuja kumutegereza Yerusalemu ko nyuma y'iminsi 50 umwuka azaza akabazaho yesa ashimwe nako byagenze barategereje Yerusalemu abatararambi batarasubiye ngo batabanyike abategereje mu nzu hari umwuka w'Imana waraje kumufasha yesa ashimwe kuko abasize mu isi mu bigaragazo byinshi byari byoroshye nyuma yo kurema nk'Imana nyuma akaza nk'umwana wavukiye yagomba kubasigira umufasha amaze gusura uzaduherekeza agareka itorero akarirera mu isi akarifasha akarisapotinga akatubara umujyanama
akadukomeza yesa shimwe akamushara kugeza mujuru yesa shimwe hanyuma uwo munsi ha umuriro amen ha umuriro indimi z'umuriro zirasa abantu bakira imbaraga z'Imana ziteye ubwoba abigishwa ba Petero bari bakifite ibibazo n'ubwo bagendanye na Yesu yaragifite inkota gaza yitwaza inkota ari umuzaroti nabandi bari batarakomezwa cyane ariko umwuka wera niwe wabahaye imbaraga no gukomera cyane no gushikama Yesu ashimwe diskuru ya mbere Petero yakoze yafashe umwanya muremure cyane niyo yigisha abayahudi bene wabo abantu benshi ibihumbi n'ibihumbi barakizwa amen Yerusalemu yari kapitale hanyuma mu mafoburu cyangwa se mu wazalanturu cyangwa se mu ntara n'ahandi hari imigi mukengero imigi itandukanye hari za Tesalonike hari za Korinto za Galate za Efeso n'izindi muzari amakanisa yose yari Paulo ni wagiye abwiriza nabandi bagiye bamukurikira murabizi muziko Paulo yabwirishije abanyamahanga Yesu ashimwe hanyuma ino text icyatumye cyane Paulo yandikira abagalati barimo matorero yari yakira ubutumwa neza Yesu ashimwe kuko ubuzuke bwavuye Yerusalemu abantu bari bujujwe imbaraga z'umwuka wera amen nibo banyanyagije nibo bagiriye abagiye iwabo bafashwe batumuriro Yesu ashimwe ngo bamare bafungura amakanisa kandi barakira ubutumwa kandi barabushigikira mu buryo butandukanye Yesu ashimwe Galatiya bari barakira ubutumwa neza cyane barakizwa ariko nyuma haje kuza inyigisho z'ibinyoma haje kuza inyigisho zivuguruza ibyo bari barakiriye umunsi wa Pentecoste Yesu ashimwe haza inyigisho zibayeho bisa zibavanya ku musaraba zibavanya ku mana ndetse babigisha ibintu by'inyorosho by'idini n'imico aba Nikolayite muzamubumva babigisha inyigisho zirimo virisi zirimo kidini cyinshi cyane idini ririca hanyuma basubira inyuma batangira neza gukora imirimo ya kamere ya indese mu Galatiya biriya mwene dufite mu kanya amaze gusoma Yesu ashimwe exactement nk'abantu batigeze bakizwa Imana tubabarire niyo mpamvu yabandikira ino jambo hano arababwira ngo wende wasomera ariko umuragwa iyakira umwana umuragwa ni umuzungura umuragwa ni successor abumva igifaransa mbese ni umuntu ufite ubutunzi yasigiwe na se Yesu ashimwe iyo se atagihari cyangwa se yamuhaye afata umwanya wiwe uburenganzira bwe n'inshingano ze akamusibura umuragwa ni igikomangoma afite umuragwa angana n'umwami kuko niba uri umwana w'umwami un fils du roi c'est un roi umwana w'umwami nabari umwami Yesu ashimwe ariko yavuze ngo yakiri mutoya nubwo yaba ari umwana wa Bill Gates nubwo yari umwana w'umukire nubwo yari umwana wa perezida ariko iyo akiri mutoya munumve cyane sintinda iyo akiri mutoya ntabwo amenya uburenganzira bwe yitwara nk'umuntu utazi hanyuma agategekwa n'ibisonga agategekwa n'abagaragu bo mu bwami bagateka umwana nyiri ibintu nyiri umutungo nyiri umurage sibyo ariko kubera ko akiri muto atabasha adafite maturity atakuze wenyine ngo abashe kuba wenyine yakwiyobora abe yamenya uburenganzira afite imitungo ayikoreshe ku nyungu ze icyogi abantu b'amanyamahanga mu bwami babagaragu nibo bamugiraho ububasha bashinge ku mabwiriza y'umwami bakamukoresha kimwe n'abandi bantu bose batarabana b'umwami amen amen uwo ni umuragwa ni igikomangoma ni umuntu utangaje ni umunyembaraga ni umuntu ukomeye ufite ubutunzi budasanzwe Yesu ashimwe ariko ntacyo bumari ameze nk'imbata aracyameze kuba umuesclave aracyaje niyi aracyakomeza gukora imirimo yo hasi aracyakoreshwa imirimo ya gato n'umwami utegeka isi ariwe Satani uwo ni umuragwa ubabaye ni umuragwa utazi uburenganzira bwe urenganye ararenganye kuko abayeho nabi abayeho mu buzima bwo kutamenya arabikenanye n'indabikenanye ko murarumva donc ni umuragwa ariko arabikenanye ntacyo bimumariye
arasa rutabifite kuko abandi baramuyobora abandi baramutegekera ngo kuzageza igihe ise yamutegeke kwiyobora sidakurikije neza ariko wenda pasteri asoma ubwo ngo asoma gato asome twasubiramo nihuta uragenda buhoro ariko ndavuga yuko umuragwa yakira umwana mva atagira icyo atandukaniyeho n'imbata mva ngo nubwo yari nyiri ibintu byose ahubwo atekwa n'abamurera n'isonga kugeza igihe cyategetswe na se komeza hepfo mva cyatumye twasoma natwe niko twari turi mva tukiri bato twari imbata z'ibyaha dutegekwa n'amategeko ya mbere yahozeho mu twategekwa n'amategeko ya mbere yahozeho mbere mu isi maze igihe gikwiriye gisohoye amen maze igihe gikwiriye gisohoye Imana yohereza umwana wayo Imana yohereza umwana wayo wabyawe n'umugore wabyawe n'umugore kandi wavutse atwarwa n'amategeko kandi wavutse atwarwa n'amategeko ngo abone uko acungura abatwarwa nayo kugira ngo abone uko acungura abatwarwa nayo biduheshe guhinduka abana b'Imana amen biduheshe right biduheshe uburenganzira bwo guhinduka abana b'iki b'Imana Yesu ashimwe amen Yesu ashimwe amen kera niko twari tumeze natwe twari tukira abana mu bwami ndetse naho mu Hebreya bavuga ngo nta ntitwari ubwoko twari kuri amasezerano sibyo ntitwari tuzwi twari twibagiranye ariko igihe gisohoye kigeze Imana data yohereza umwana wayo wabyawe n'umugore aravuka kiye umugore kugira ngo ducungure mu mategeko y'urupfu y'isi y'umwami waraga dutwara aducunguje amategeko y'umwuka wera Yesu ashimwe ubutwara batuwe ubutwara abana b'iki b'Imana ntitukira abagaragu amen turi byegera mwene data Imana yamuhaye ijambo ryiza cyane mbere kera Imana yagira umwana umwe w'ikinege yari Yesu ariko ubu ngubu ntakiri ikinege yabaye imfura mu bana b'Imana kuko ku musaraba Yesu yironkeye abandi bari umuntu benshi ubu turi barabuna ba Yesu Yesu ashimwe tutukira abagaragu tutukira imbata amen reka mbagwire hejuru y'imbata gatoya hanyuma ndaje kubabwira ndaje kubihuza n'ibiza na boti nitumara dukonkwiye sintinda tuje gusengera ibyifuzo no gutaramaho gatoya mutwakirega nti eh uwe nk'abatwakira mu muhana nyine Yesu ashimwe amen Yesu ashimwe amen yaratucunguye gucungura kera abantu bize wenda amateka cyane cyane dufate nk'abaroma cyane abaroma nibo bashize amateka akomeye cyane yabashista Justinien barabami ba Napoleon n'abandi batwaje igitugu cyane baworwanije isi bashyira amateka no na administration ariko bashyira amateka kandamiza cyane mu buryo umwami mbese babita ngo père de la famille patre familias ni kuvuga umukuru w'umuryango ise cyangwa se umubyeyi papa yabaga afite uburenganzira bukomeye cyane ku bana no ku mugore ndetse no ku mbatazi mu buryo iba baroma ari na Israel ni kwimeza bafataga yuko imbata abacakara aho twakwita abacakara cyangwa se abantu batindi aba esclave babafata kimwe neza ni hene kimwe neza ni nkoko kimwe nuko umuntu twafataga inka tukizigira tukazijana mu isoko tukaze kuzigurisha tukikenura ko muranuva bageza bafata bagafata ba esclave imbata zabo bakazishorera mu isoko ry'imbata bakazirika kujya bazirika imuza muzirika bagatanga ibiciro hakaza abaguzi bakaza bagacira ngo se kuri turatanga hangahe ko murumva ta gaciro bari bafite ba esclave yaraducunguye ngo kera niko natwara tumeze twara abana bindani twara imbere twara tuzibanga nta mode passage nta secret Yesu ashimwe
kubera ko ipfundo ryaje muri Yesu. Amen. Kuko Yesu niwe warufunguzo. Amen. Niwe wabumbye igitabo. Hari muri muzavuze ngo ubamareko ari bari ngo ntibashe, ngo ntibitabiriye. Hari abandi bari bakomeye. Ariko ntarimwe washe gutinyuka. Ariko Yesu wenyine. Intare umujyango wa Yuda. Niyo bashije gute kuvumura ico gitabo. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. None amaze gufungura uwo muryango turinjira. Tukiri nyuma y'urugo. Twarinjira indani a l'intérieur. Turumwe ko mangoma turica yari. Dufite fateye. Tumu VIP. Yesu ashimwe. Mu bwami bwa data Imana ihoraho. Tuzi byose rero ubukara dushuri. Umukara twigishije. Umukara tweretse byo kumenya. Tuzi byo gukora. Abamwakiriye. Yesu ashimwe. Ariko yavuze usome ukomeje gusoma hepfo nusha gusoma hepfo ariko ngo ngwari kubabaje ngo nuko hepfo ya hariya warugeze abagaratiye twanzwe ngo kwagaratiye ukomeze hepfo gatandatu kandi nkuko muri abana bayo nico catumye Imana yohereza umwuka w'umwana wayo umva kubera ko mutakira imbata mwahindu saba abana bayo niyo mpamvu itabaretse gusa yabohereje niki numwuka nakuvuga ngo umwuka hamwe n'umwana bose batujeho bose twarabahawe Yesu ashimwe kuko twameze ko bana be komeze amen umwuka w'umwana wayo mu mitima yacu avuga ati aba data nico gituma utakiri imbata aho gituma utakiri imbata ahubwo urumwana kandi rero ubwo urumwana kandi rero muva aha nge kurangiza kandi rero ubwo urumwana uri numuragwa ameheshejwe ubwo urumwana wabaye umwana twaye gusabana n'Imana Yesu ashimwe ijambo nyabango bamwizeye bose we bahaye ushobozi bwo kuba abana b'Imana so ubwo turi abana b'Imana noneho komeza pasa turarangiza mushaka wende usome icyo urumwana amahoro uri numuragwa amen ubihawe n'Imana ni automatic Yesu ashimwe iyo amaze kuba umwana w'Imana bizanze automatically uhindukane murago Yesu ashimwe amen icyari gikomeye nuko babana b'Imana kuko nico cyari kwe gufungura cyane amen ariko zarakozwe amen zarakozwe ikiguzi cyari kino cyaratanzwe turango duhinduka abana ubu none no kuvuga turabaragwa Yesu ashimwe amen turabaragwa iki bama bamasezerano kera twaravutse mu rugo Yesu ashimwe. Twarinjiye, twarakowe, turindane. Amen. Azi ko nk'ingaruka cyangwa se kamatokeho nuko turabaragwa ubwami bwa data. Komeza hepfo. Icakora. Uvane. Na akacyane. Karaka icakora, kaza kicyo musimamo. Icakora. Icyo gihe kuko mutari muzima. Icyo gihe kuko mutari muzima. Mwari imbata z'ibitari imana. Mwari imbata z'ibita? Z'ibitari imana nyakuri. Zitari imana nyakuri. Ariko noneho ubwo mwamenywe n'Imana mva aka kandi keza mwamenye Imana ariko noneho ko mwamenye Imana kandi cyane ubwo mwamenywe nayo mva aka kandi c'est très important ubwo mwamenye Imana ariko cyane ubwo mwamenywe nayo Yesu ashimwe amen kuko ushobora kumenya Imana pastor ariko ntumenywe nayo ariko noneho wayimenye igashana ukamenywa nayo full Yesu ashimwe. Amen. Uba umuzuru. Attention, imvuga akoresha ngari ko cyane. Ubwo mwa? Mwamenywe nayo. Basi ngo twabaye iki? Hepfo, nyuma ya go France. Naravuga ngo niki catumye musubira inyuma. Ngari ko gumame? Aho ngo mwamenye Imana. Niki catumye musubira inyuma mu bya mbere bidafite umumaro. Abo nabagaratia. Abo nabagaratia. Bikene umumaro. Mugashaka kongera kuba imbata zabyo icenda ariko none ubwo mwamenye Imana kandi cyane ubwo mwamenywe nayo niki gitumye musubira inyuma mu bya mbere bidafite imbaraga kandi bikene umumaro mva basukiraho ngaho niki cyatumye musubira inyuma mugasura mu bya mbere ngo bikenye umumaro uzi ikintu kenye umumaro ni ikintu kidafite agaciro na kamwe nuko mukuba mandi magambo ni ibintu bitogira ikintu na kimwe cyiza uzaheza umuntu izo ngo nibyo basubiyemo kandi baramenye bakamenywa nayo Imana tubabarire
ubwo nimo bivuga ugende bikurura muri wowe tubivanye mu Bagalatia tuzikuru tuzizaneho Yesu ashimwe numara dukora urwo rugendo amen amen kuko ubona intego y'Imana nuko dusanayo Yesu ashimwe intego y'Imana umugambi w'Imana nuko dusana Yesu tukagira mu rugero rushitse mu kigero cya Kristo Yesu ashimwe haleluya niko kuba umwana w'Imana twa umwana w'Imana tudasana Yesu Yesu ashimwe tugomba gukura amen tugakura n'urugendo rw'ubuzima kugeza kuri step dusana Yesu Yesu ashimwe haleluya tukabona kuba abaragwa ba data yego komeza akandi kamwe ukotinge kandi mushaka kongera batazabye muziririza iminsi n'amezi n'ibihe n'imyaka ndatinya yuko ahari ibyo ndatinya kuko ahari ibyo ibyo nabakoreye narushijwe n'ubusa ndabinginga bene data mumere nkanje kuko nanje meze nkamwe amen ntimurakangirira nabi nubwo muzi yuko ingwara y'umubiri wadarushagarukiraho ngaho Yesu ashimwe aho mwahumvise mu busura muragwa utazi uburenganzira bwe utarakura utegereje igaza yacategetswe nase sivyo ariko nakava noneho utwebwe niko twari turi imbere ariko byarahindutse kubwa Yesu kubwa maraso ya Yesu twabaye abana turabaragwa Yesu Kristo reka dusome hano hari twavuze muri hari hana boti rankuri na boti nabo kuri na boti wenda nawe yasoma ariko nyihuta kubera umwanya ni inkuru igaragaza umuragwa iwe uzi uburenganzira bwe uyu wa mbere wo mu Bagalati n'Abagalatiya ntibari bazi kwari abaragwa sivyo kuko ise comporte comme des esclaves bitwaraga nk'imbata bakomeza gutegekwa n'imirimo ya kamere ariko naboti we ni umuragwa nawe kimwe n'abari ariko ni umuragwa usobanutse usobanukiwe amen uhagaze urinze butunzi urinze umugabane we urinze gakondo ye Yesu ashimwe hasome hari mu guci Samaria yes yari afite uruzabibu yezerere hafi y'ubwami bwo kwa hafu Amen. Yesu ashimwe. Naboti umuntu mutoya. Wari uturanye n'umwami w'i Samaria. Ahabu. Wiyeze. Yari afite uruzabibu. Uruzabibu ni umurage wase. Sibyo? Hanyuma umwami wa Ahabu arabwifuza. Aramubwira ngo Naboti ndagusaba ngo umpeze uruzabibu rwawe. Icya mbere. Kuko Satani yashaka kutwambura umurage aza asobanura. Azayongura azavuga amajwi aparama meza sivyo numuhanga numunyabwenge kuko ilerize numunyabwenge kandi gramari menshi kandi numuriganya akakubwira ibintu byumvikana mu gutwi ate kuko icyambere nabo runo ruzabibu ruri ruhande rw'urugo rwanje niko kumbura ati mbanye magambo nta mpamvu wo komeza uturutse kure kandi nanje dusonzanye ariko sinkoresha imbaraga zanje kugira ngo kwambure Sidi bukwambure kubera ko ndi umwami. Ahubwo icyo ndi bukore. Yesu ashimwe. Wowe mbeza n'uruzabibu rwawe ufite. Icya mbere uri hafi urugo. Ndashaka kurindura icyambo cy'imbo ni nka jardin, nka atwa igikoni, agakoni ko gutekera ibyo. N'umurima w'igikoni ko twabyita wenda gutekera mu tuboga tw'umugoroba kuko kuri sante bifite agaciro. Sibyo? Nzabikoresha ni hafi nzampingaho kujya twiza tworoshe tugezweho dufite vitamine turinda za amibe Yesu ashimwe hanyuma
njibzo angaye ibyo ngibyo mbashatse kubaza ingererano donc jardin ahantu hano guhinga ati nimara njewe ndaguheza handi harutaho bwiza ndakuburanirira ndakora ishanje nguheza handi heza asumba hangaha ubwiza kandi nutagashaka kungukuburanurira turabiheza igiciro nushaka ifeza nziguheza mwumve umuntu usobanukiye gakondo umuntu uzubwami uzi icyo yahawe uzi kalite y'umuragwa yasashimwe uzi igisonzo cy'umwana w'imana ukuntu yashubije kandi yari yasabwe umuntu ukomeye umwami arasubiza ngo biraga sino kongera gute kugwesa gakondo amen yasashimwe ndimo nsomira ijambo karambwira ngo none itorero rya none yasashimwe twahawe gakondo twahawe ubwami bw'imana muri twebwe yasashimwe umwami ga ubwami bw'imana muri twebwe ni Yesu yasashimwe kandi bavuze ubwami n'ubutegetsi n'imikorere n'imitekereze n'imyumvire yasashimwe ubu dufite gutekereza kwa Kristo muri twebwe twarasobanukiwe twarabimenye amen twabana b'imana dufite ishusho y'imana tugomba gusa n'imana muri twe mu mikorere mu mitekereze n'umuzi dukora ibyo tuvuga yasashimwe imbuto twera zikabiza umwuka ariko hariho na ari wabahapo batuguranira buri munsi kandi bakaza bitwaje bafite kuvertire idini guterana inshuti tezami muri quartier abaturanyi abo dusengana ariko mu byukuri abenshi batarimo baje mu bwami satani araza akaduhinduranyiriza abantu basigaye mu nyigisho z'idini z'imisemburo y'abafarisayo guterana ibitaramo byinshi arangije abanyamana bavuga ngo saba bavuga ngo mana abasi bazagira gute ngo ahubwo nabagira gute yasashimwe turinde gakondo yacu hariho ibyonnyi hari ibishegesha abantu babaye ruguru ibyonnyi biza bizira rimwe biza mu masaha atandukanye hari ibyo mu gicuku hari ingurube hari nani hari imbwebwe hari inyoni zose zigenda ziza amasaha atandukanye donc yasashimwe birasaba ngo tube maso turinde gakondo yasashimwe turinde gakondo twahawe edeni tugomba kuyirinda tukayikorera mu bwami bwa data yasashimwe nubwo ahabu yabidusaba nubwo ari umwami biragatsinda ko tutanga uburenganzira bwacu ko turabaragwa yasashimwe Imana yaheze umugisha amen